Uyu munsi ku cyumweru tariki ya 17 y'ukwezi kwa gatatu ni umunsi ngaruka mwaka aho amamiliyoni y'abantu bizihiza Mutagatifu Patrick. Uyu Mutagatifu yakomokaga mu gihugu cya Irelande muri Amerika mu mujyi wa New York. Abantu babarirwa mu bihumbi bahuriye i Manhattan ahabaye Akarasisi benshi bemeza ko byabaye nk'umuco wabo kwizihiza uyu munsi. Abenshi mu bizihiza uyu munsi n'abareba Akarasisi babambaye imyenda yiganjemo ibara ry'icyatsi kibisi. Umwe mu bakomoka muri Irelande waraha i Manhattan utivuza izina yavuze uko uyu munsi awubona n'agaciro awuha mu buzima bwe. Kwe turi abanya Irelande kandi ni byiza cyane kubona abanya Irelande bizihizwa aho bari hose ku isi by'umwihariko hano i New York. Nahoze mbwira umuntu kare ko i New York hatuye abantu benshi kurusha abatuye muri Irelande. Rero kuza hano nkabona ibi nkareba ibi birori ni ikintu cyiza cyane kuri twe. Ni iby'agaciro kenshi kuri twe kubona isi yose itwizihiza. Undi mugore wari waturutse mu Budage witwa Miriam Gamba waje muri Amerika aje gusura yasanze Abanyamerika bizihiza uyu munsi ku buryo bwihariye. I like the atmosphere, everybody dressing up. Nakunze ikirere, imiterere y'ukuntu ahantu hameze, ukuntu abantu bambaye neza, ukuntu bafite akanyamuneza, umuziki, impuzangano, nabikunze cyane. Urabona hari ubuzima. Mu bakoze Akarasisi hari higanjemo amatsinda y'abacuranga, abapolisi n'abashinzwe kuzimya inkongi y'umuriro. Hari kandi n'abanyapolitiki barimo guverineri wa New York Kathy Hochul, Mayor Eric Adams n'umushinjacyaha mukuru Letitia James. Mayor w'umujyi wa New York Eric Adams ati uyu mujyi urimo abanyayirilande benshi badufasha kuwubaka. Reba ikirere ureba haturi umubare munini w'abanyayirilande baba hano muri Amerika batuye i New York kimwe n'abandi bantu bagiye baturuka ahantu hatandukanye bose baje hano kubaka uyu mujyi. Turishimye cyane kandi tugiye gukomeza twishime. Umunsi nk'uyu kandi ukunze kurangwa n'abantu banywa cyane byeri. Abenshi bakunze kunywa byeri ziri mu macupa y'icyatsi kurusha izindi zose. Tim Harris Shimwe, Ijwi rya Amerika.